tugenda hirya no hino mu gihugu hose aho duhura n'abahinzi bafite ubushake bwo kubugira umwuga, aho tubaha ubumenyi n'ikoranabuhanga twifashishije impuguke zacu kugira ngo babashe kunoza ibyo bakora, bongera umusaruro kandi mwiza. Tureba uko ubuhinzi butanga ubukire bwifuzwa, turebera hamwe uko abahinzi bashobora kwigira ku bandi tubifashijwemo n'impuguke zacu. Ntucikwe kuri iyi nshuro, bana natwe muri ubu buzima bwa buri munsi hamwe n'impuguke zacu zigufasha guhindura ubuzima bwawe. Ikaze mu rugendo watera intambwe muhinzi. Nshuti bakunze ba televiziyo Rwanda, by'umwihariko mu kiganiro Tera Intambwe Muhinzi, kuri uyu munsi nanone ni Tera Intambwe Mworozi. Icyo turi buganireho ndibaza ko benshi muhamaze kugimenya. Ubushize twarababwiye ko tuzagaruka noneho tukamenya byinshi byimbitse kuri uru ruhererekane rw'amata. Ese ngo amata agira giterekwa? Ese waruzi ko agomba gukurikiranwa nanone akitabwaho? Amata ni ikinyobwa gikundwa cyane na mikrobe, ariko nanone kugira ngo tube twabasha gusobanukirwa turegera Minagri, ikigo kibikoramo umunsi ku munsi gishinzwe kugenzura uburyo ubuziranenge bw'amata ndetse n'ibindi bikomoka ku matungo n'ubuhinzi bishobora kuba noneho byarushaho kugira bwa buziranenge tuba twifuza. Ariko kugira ngo tubusheho kubisobanukirwa, reka twegere impuguke zibikoramo umunsi ku munsi. Nshuti bakunze ba televiziyo Rwanda, by'umwihariko mu kiganiro Tera Intambwe Muhinzi, umunsi ku munsi tuva mu bwiza tujya mu bundi nka wa mwigisha. Icyo tuba tugamije no kugira ngo wowe dukurikiranye kuri televiziyo yawe ushobore gusobanukirwa ndetse no kwiga byinshi. Ubushize twarigishwa ati aho twagiye tureba aborozi uburyo borora ndetse n'uburyo batunganya umusaruro wabo w'amata. Kuri uyu munsi rero turifuza kumenya byimbitse iteka rya Minisitiri riravuga iki kubijyanye no gutunganya umusaruro w'amata. Niyo mpamvu turi kumwe na Nyirazikwiye Efrazi, akaba ari umukozi ukurikirana umunsi ku munsi uburyo umusaruro ukomoka ku matungo ubungwabungwa ndetse nanone ukaba warushaho kugira bwa buziranenge. Iyo bavuze yuko umusaruro w'amata udafite ubuziranenge, ubundi buziranenge ku mata by'umwihariko ni amata bameze ati? Ubundi muri rusange amata yujuje ubuziranenge ni amata aba yakamwe ku nka itarwaye, inka yariye neza, yagaburiwe neza, kandi ikaba yakamwe nyuma y'iminsi 7 nyuma y'uko iryara. Ni ukuvuga ngo rero ba bantu baha umuhondo abana ngo bavura icyo mu nda agira ate, biba ari amakosa? Ubundi umuhondo ni uw'inyana, umuhondo ni uw'inyana, kuko icyavutse cyose kigomba konka nyina, kubera ko mu muhondo haba harimo intungamubiri zagenewe icyavutse vuba, kandi harimo n'abasirikari barinda umubiri w'icyavutse vuba. Ubundi amata tuyavuga nyuma y'iminsi 7 inka imaze kubyara. Nibwo amata aba yabaye amata? Nibwo amata aba yabaye amata, kandi arimo intungamubiri zabugenewe ku bantu bayanywa, atavangiwemo n'amazi, kandi yakomotse no ku nka itarwaye. None iyo umuntu inka imaze kubyara akaba avuga ati ya minsi 7 irashize, ubundi kugira ngo bwa buziranenge abashe kumenya ko ya mata nta kibazo, kuko hari igihe inka iba ifite ifumbi, iba ifite izindi ndwara, icyo gihe we yabikabimenya ate nk'umworozi? Nk'umworozi ubundi abaveterineri b'umurenge cyangwa se afite n'undi mu veterineri umufasha gukurikirana ubuzima bw'inka ze, abafite ibikoresho bipima ifumbi mu mata. Hari n'uburyo bwo gukingira iyo fumbi, kandi iyo yakurikiranye neza ubuzima bw'itungo rye bw'inka ye, aba abizi neza ko iyo nka itarwaye ifumbi. Ariko ibyiza ni uko mbere yo gukama bagomba gupima iyo fumbi. Hari uburyo bwabugenewe bwo gupima ifumbi y'icebe. None iyi nka idafite izo ndwara ndetse nanone ntibabe bakamye wa muhondo, amata byari byose ubuziranenge buba buhari?
hari ikindi cyakwiyongeraho kugira ngo bwa buziranenge buboneke cyangwa biba bihagije ibyo? oya, ubundi mu ruhererekane rw'amata buri muntu wese ukora kuri ayo mata ndetse n'inka biba bigomba kuba bifite isuku ihagije, kandi birinda ko n'ayo mata nubwo aba kamwe afite ubuziranenge, birinda ko yakwandura. Icya mbere nuko umworozi ubwe aba agomba guhora akora isuku mu biraro, inka ikaba ifite isuku, ikorerwa isuku buri gihe, yaragaburiwe neza, kandi n'umukamyi nawe agomba kubanza yisukura mbere yo gukama, kandi agakamira no mu byansi bifite isuku. Noneho nyuma n'uyatwara nawe agomba kuba afite isuku kandi akayatwara mu bikoresho byabugenewe. Mu iteka rya minisitiri duteganya ko umuntu utwara amata wese agomba kuyatwara mu bicuba bitagwa umugezi, ariko n'umukamyi nawe aba agomba gukoresha ibikoresho bifite isuku. Icyifuzo ni uko yakamira mu bicuba nawe mu byansi bitagwa umugezi. Noneho ubundi mbere yo gukama, yo kwinikiza, aba agomba koza icebe n'amazi meza. Uruhererekane kuva umukamyi cyangwa inka bayitegura kugeza amata, noneho uyikorera cyangwa uyakusanya yageza ku ikusanyirizo, hari uburyo agomba kwitwararika. Wari ukimbwira uburyo agomba kwitwara wa wundi uyikorera amata cyangwa uyajyana ku ikusanyirizo, ni ibihe agomba kwitaho? Yego, uyatwara ku ikusanyirizo babita abacunda, umucunda. Ibintu agomba kwitwararika nuko ya mata uko yayakuye ku mukamyi afite ubuziranenge agomba kubungabunga. Ni ukuvuga kutarenza amasaha 2 mu nzira, kubera ko amata ni ikiribwa gipfa ubusa, gikonwa na mikorobe. Iyo atinze mu nzira ashobora kuba nabi kubera n'ubushyuhe. Rero ni byiza ko ayatwara vuba kandi akayatwara mu bikoresho byabugenewe, ni ukuvuga ibicuba bitagwa umugezi. Kandi iyo yatwaye mu bicuba mu modoka yenda nka Daihatsu itwara ibicuba, aba agomba kwirinda kubigerekeranya. Ibicuba bigomba kugenda bipfundikiye neza n'imifuniko yabugenewe. Ubundi yaba ari imodoka itwara amata yenda iyakuye no ku mworozi yabugenewe ikonjesha, nabwo iyo modoka igomba kuba ifite ubukonje bugeze ku gipimo cya 4. Amabido ubundi iri teka rirayabuza pe. Ikintu cyemewe mu mata ni igicuba kitagwa umugese, cyangwa se ushobora no gukoresha igikoresho cya plastique ariko gifite umunwa waguye kandi gikomeye cyabugenewe. Ariko ibyo twifuza ko abantu batwaramo amata ni ibicuba bitagwa umugezi. Ubundi amata ava ku nka z'aborozi aba agomba guhita ajya ku ikusanyirizo, kubera ko ariho bafite ibikoresho byo gupima ubuziranenge kandi agakonjeshwa vuba. Ibyo bikoresho bipima ubuziranenge bukurikira, ni ukuvuga bapima umubanji bakoresheje icyo bita alcool, hanyuma bapima ireme bwite kugira ngo barebe ko umucunda mu nzira atavangiyemo ibindi bintu. Cyane akenshi abacunda bashobora kuvangamo amazi, akenshi atanatetse, harimo mikorobe nyinshi, agatuma amata acika kurushaho, aba mabi. Ikindi bapima ni ubushyuhe, kubera ko ubushyuhe bw'amata burakurikiranwa. Iyo yakonje cyane ni ukuvuga ko ushobora kuba yabaye umubanji, ariko iyo agifite ubushyuhe buringaniye ni ukuvuga ko aba ari ayo mu gitondo cyangwa akamwe nimugoroba, ariko bahita bayazana. Mu by'ukuri rero kugira ngo turusheho gusobanukirwa neza kimwe ku kindi, nanone turusheho kumva neza uburyo
gutunganya umusaruro w'amata bikorwa kandi bikaba byatanga umusaruro koko, iteka rya minisitiri rikubiye mu byiciro bingahe cyangwa rigabanyije nko mu bihe bice? Rikubiye mu byiciro bine by'ingenzi. Icyiciro cya mbere kirebana n'ibijyanye no gukusanya amata, icya kabiri ni kirebana no gutwara amata, icya gatatu kirebana n'ubucuruzi bw'amata, icya kane kikarebana n'ubugenzuzi. Ngarutse kuri buri cyiciro muri make, ikirebana no gutwara amata no gukusanya amata havugwamo ibijyanye n'ikusanyirizo. Ikusanyirizo ry'amata ni iki n'ibyo rigomba kuba ryujuje, ari nabyo twebwe twagiye mu bugenzuzi twitaho. Ubundi ikusanyirizo ry'amata ni ahantu hakusanyirizwa amata mbere y'uko ajya mu bucuruzi kugira ngo apimwe ubuziranenge bwayo. Ikusanyirizo ry'amata rishobora kuba rigizwe n'inyubako ya kijyambere cyangwa se riciriritse. Ikusanyirizo ry'amata rya kijyambere rigizwe n'inyubako igomba kuba yujuje bimwe muri ibi bikurikira: kuba ifite pavoma y'amakaro y'umweru, kuba ifite n'izo nkuta z'amakaro y'umweru, ikagira igikoresho cyo gukusanyirizamo amata cyo twita cooling tank, milk cooling tank, ikonjesha ku buryo amata yaje mu ikusanyirizo abasha gukonjeshwa kugera kuri cya gipimo cya °C 4. Kiriya gipimo ni impamvu yacyo ni uko kuri °C 4 cyangwa munsi yaho ntabwo mikorobe z'amata zishobora gukomeza zikura cyane ku byo ziyangiza. Iyo ari munsi ya ziriya dogere aba ari, sinzi ko navuga, ari stable, adashobora kwangika cyane ku buryo ashobora kumaramo igihe gihagije cyose gishoboka. Mu bindi ikusanyirizo ry'amata rigomba kugira, rigomba kuba rifite n'umutekinisiye ushinzwe gupima ubuziranenge bw'amata, gupima umubanji, amazi, ubushyuhe n'ibiki byose bikorwe n'umutekinisiye wabihuguriwe. Rigomba kugira, birumvikana, ibyo bikoresho byo gupima ubuziranenge, rikagira ibikoresho by'isuku by'ibanze n'ibindi bikoresho bikoreshwa mu gutunganya amata ageze ku ikusanyirizo ry'amata. Ibyo byari bijyanye n'icyiciro cyo gukusanya amata. Hanyuma ku bijyanye no gutwara amata, muri iki cyiciro cyo gutwara amata havugwamo uburyo amata atwarwamo. Amata ashobora gutwarwa mu buryo bw'ingenzi bune. Ushobora gukoresha amaguru, ubwo ni muri ka y'umworozi uvana amata iwe ayajyana ku ikusanyirizo. Amata ushobora kuyatwara n'ubundi ukoresheje igare. Icyo gihe cy'igare ariko birumvikana ko yatwara mu gicuba n'ubukitaga umugezi. Ushobora kuyatwara ukoresheje imodoka cyangwa se n'ipikipiki. Ariko mu gihe cy'imodoka bisaba ko imodoka iba ikonjesha kuri bwa bushyuhe twavuze, cyangwa se yaba idakonjesha ikayatwara mu bicuba, igomba kuba idakora urugendo rurenze amasaha 2. Muri byose urugendo amata agomba gukora ntirugomba kurenga amasaha 2. Iyo birenze amasaha 2 bisaba ko hakoreshwa imodoka ikonjesha kugira ngo ya mata ataza kwangika bitewe n'uko °C zarenze n'ubushyuhe. Iyo uvuze yuko hatagomba kurenga amasaha 2, ariko mu Ruhengeri cyangwa aho twita Musanze, muri Gishwati no mu Mutara, ubushyuhe bw'aho hantu ntabwo buba ari bumwe. Iyo uvuze amasaha 2, uri iburasirazuba hashyuha ugereranyije no muri Gishwati, ya masaha 2 ho amata ntiyabagize ikibazo. Birumvikana ubushyuhe bwo mu burasirazuba wenda bwo mu majyaruguru no mu burengerazuba za Gishwati ntabwo ari bumwe, ariko ikigero cy'amasaha 2 ni ikigero kiri standard. Washyizeho amasaha 2 yayashyizeho amaze gukora ubushakashatsi, bigaragara ko muri rusange amasaha 2 ari igihe gihagije. Ntiyitaye kuba waba uri ahantu hakonja cyangwa se uri ahantu hashyuha cyane, ariko buriya yabonye ko amasaha 2 ahagije, cyane cyane buriya ariko urebye ku muntu uri ahantu hari ubushyuhe bwo hejuru. Birumvikana ko niba amasaha 2 ari umuntu uri ahantu hashyuha cyane, uri ahantu kaza Musanze za Gishwati bo aba aguye hashashe, niko navuga. Icyiciro gikurikiraho nyuma yo gutwara amata ni icyiciro kijyanye no gucuruza amata. Muri iki cyiciro havugwamo ibijyanye n'uruhushya rwo gucuruza amata, hakavugwamo aho amata acururizwa ni muri milk kiosk, hakavugwamo nanone no kwikusanyirizo. Burya tubasaba ko gucuruza amata, tubafata ko gucuruza amata kubera ko baba bayafashe avuye ku borozi nabo bakayagurisha bajya kuyacuruza, nabo baba binjiye mu buryo bwo kuyacuruza. Ku bijyanye rero n'uruhushya, uruhushya rw'ikusanyirizo gukusanya amata rusabwa ku rwego rwa minisiteri hano kuri ino shami rya minisiteri ishinzwe ubugenzuzi, ariko urwo kuyacuruza ku rwego rwa kiosk
ruri ku rwego rw'umurenge. Umurenge niwe utanga rwa ruhushya. Izo mpushya zombi zitangwa nyuma y'ubugenzuzi bukorwa n'abatekinisiye babishinzwe. Tukabanza tukareba niba umuntu agiye gukusanya amata, ikusanyirizo ryo ryujuje bya bindi namaze kuvuga haruguru. Ni ukuvuga ngo abacunda nabo basabwa kuba bafite bya bikoresho. Ibyo bikiyongera ku bugenzuzi bukorwa n'abaveterineri b'imirenge, bari abakozi ba RDDP, natwe twagiyeyo dushobora gukora turi ko bafite bya bikoresho by'ubuziranenge. Ikindi dushishikariza ko amakusanyirizo kimwe n'abacuruza amata no kwandika. Niba amata aje bakayapima, kubera ko bayapima tudahari, kukitwereka ko bya bintu koko babisuzuma buri munsi, nuko batwereka za nyandiko z'uko bagiye bandika bya bipimo by'amata bafashe buri munsi naho bayavanye. Ikindi kiri mu bucuruzi bw'amata kimwe no kuyatwara ni icyemezo kigaragaza aho amata aturutse. Kuvuga ngo umuntu wese utwaye amata agiye kuyacuruza agomba kuba afite icyemezo ahawe n'aho ayo mata ayavanye, kigaragaza aho ayavanye, kiri umwirondoro w'ikusanyirizo, ingano y'amata yatwaye, ibipimo yari afite by'ubuziranenge, kugira ngo natwe igihe twagiye muri inspection tubashe kubigenzura neza kuko abantu bazana amata aturutse ahantu hazwi. Kubera iki? Kubera ko mu nshingano dufite harimo kurengera umuguzi. Ubundi byiza nuko amafaranga umuntu yishyuye byagombye kungana n'ubwiza bw'ikintu aguze. Bivuga ko rero duhari kugira ngo tube ijisho ry'uriya muntu unywa amata. Sinzi ko ndi bubone uko mbivuga mu Kinyarwanda, ariko mu Gifaransa hariho bavuga ngo si la médecine humaine guérit l'homme, la médecine vétérinaire guérit l'humanité. Niba ubuganga busanzwe bw'abantu buvura umuntu, twebwe médecine vétérinaire, ubuganga bw'amatungo, buvura niba navuga nk'ubumuntu cyangwa se ubuntu. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ko twebwe ibiganza bya twebwe abaveterineri tubishyira kuri cya kintu gituma kiri bukora umuntu. Kubera ko bimwe mu bigize umuntu ni bya bindi turya bituruka ku matungo. Iyo twabigenzuye neza, medicine vétérinaire yakoze ikigomba gukora, birarinda umuntu ibintu byinshi byagira ingaruka ku buzima bwe, nk'uburwayi bwaturuka mu byo yarya bituruka ku matungo n'ibindi. Niyo mpamvu babivuga batyo, so gutesha agaciro amata nk'uko babimenyereye. Ahubwo isi yarahindutse, twese turabibona. Kuri iki gihe hari indwara zitabagaho kera, ibintu byagiye bihinduka kandi tugomba kugendana n'iterambere. Ntabwo uko tugendana n'iterambere tugomba no kumenya n'ubuzima bw'abantu. Ntabwo iterambere ryashoboka abantu badafite ubuzima bwiza. Niyo mpamvu no mu byo duhura nabyo nk'inzitizi harimo n'iyo myumvire y'abaturage bacyumva ko bakwiye gukora mu buryo bwa kera, ko kunywa amata, umuntu yakama amata ntibayayungurure, bagahita bayavurisha mu bikoresho. Buriya imvuzo zibamo ibice bibiri, nacyo wenda se n'ukivuzeho gakeya. Hari imvuzo ziri moderne zikorwa mu nganda, hakaba n'imvuzo za Kinyarwanda, n'uvuga ngo bafata amata yari yavuze bakayashyira mu mata y'inshyushyu kugira ngo avure vuba. Ikibazo rero kiba kiri kuri iyo mvuzo ya Kinyarwanda bakoresheje. Ntabwo uzi icyavurishije ya mata, kuko akenshi buriya amata kuvura ni microbe zituma amata avura. Iyo bazifashe bakayashyira muri ayandi mata bakamye, umva ntibaba bazi mu by'ukuri ikirimo n'urugero. Ubwo rero ibyo byose dukora ni ukugira ngo tujyane n'uko isi igenda itera imbere. Izi ndwara tubona uyu munsi kera ntizahozeho, cyangwa se niba zari zinahari ubuganga bwari butaratera imbere, abaturage dushobora kuba twarapfaga tutazi bitwica. Uyu munsi rero tugenda tujijuka, twiga tumenya siyanse, tugomba no kuba ijisho ry'abaturage, twagerageza gukosora imyumvire yabo, bakumva ko tutabereyeho kurwanya ibikorwa byabo bamenyereye, ahubwo ari ukugira ngo ibintu birusheho kuba byiza kurushaho. Ikindi kirenze ko ibyo nuko aya mata uyu munsi hamwe na gahunda ya Girinka, umukamo wariyongereye. Ntabwo umukamo dufite uyu munsi mu Rwanda abanyarwanda ubwabo bawukonsoma ngo bawurangize. Dukeneye no gusagurira amasoko mpuzamahanga. Niba rero tugomba gusagurira amasoko mpuzamahanga, hari ibyo isoko mpuzamahanga risaba ko amata agomba kuba yujuje ibi n'ibi bakurikije ibyo amabwiriza mpuzamahanga bavuga. Niyo mpamvu ibyo byose tugomba kubikora kugira ngo mu gihe tugomba gutwara amata ku isoko mpuzamahanga agende yujuje isoko mpuzamahanga risaba. Ikindi kandi ntakwibagirwa nuko ntidukwiye kugirira neza abahandi ngo tubahe byiza, abacu aribo tubaha ibibi.
niba tugomba gutanga byiza ku isoko mpuzamahanga, natwe ntitubanze natwe tubibone kuko turabikeneye kugira ngo natwe tubeho neza. Bwana Gaspard, ubu koko umbwiye mu magambo yawe ni ukuvuga ko ibyo mukora ari ku neza y'abaturage n'abo borozi, cyangwa ni bya bindi byo kugira ngo habe hakerewe akazi, haboneka akazi gatuma abantu babona akazi, kuyagenzura, kubikurikirana, ibintu nk'ibyo? Ibi ni ku neza y'abaturage? Ni ku neza yabo cyane. Iby'akazi byaza nyuma nk'ingaruka, ariko nakubwiye kare ko niba medecine imene ikiza umuntu, twebwe tugomba kureba umuntu, ni ukuvuga ngo aho niho ruzingiye. Ikindi kandi kiri muri misiyo, iyo ubugenzuzi ubundi bugira inshingano nk'enye, bikaba arizo mperaho nibura bishobora gufasha mu kumva impamvu ari ku neza y'abaturage. Icya mbere buriya iyo tugenzura ibikomoka ku matungo ni ukugira ngo turinde ubuzima bw'ababirya, protection de la santé du consommateur. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ukurinda ubuzima bw'amatungo bwayo, kubera ko mu gukora ubugenzuzi bw'ibikomoka ku matungo dushobora kubonamo indwara z'amatungo. Icyo gihe tubonyemo ikibazo cy'indwara z'amatungo, tuba tugomba kumenya icyo gukorwa ko amatungo agomba kuvurwa kugira ngo turinde ubuzima bwayo. Icya gatatu ni uko tugomba no kurengera umuguzi, kugira ngo wa muguzi utanga amafaranga ye agura ibikomoka ku matungo abigure koko bifite ubuziranenge, bihuje agaciro n'amafaranga ye yatanze. Ikindi ni no kurengera ubuzima rusange bw'abaturage muri rusange, kuko hari indwara ziri amatungo n'abantu bisangiye. Iyo rero dukora ubugenzuzi dushobora kubona indwara z'amatungo zihariye, ariko n'indwara ziri hagati y'abantu n'amatungo. Icyo gihe nabwo tuba turinda ubuzima bw'abaturage muri rusange. None dusoza ikiganiro cyacu tugerage, tuganira waje gukomoza kuri izi nka za Girinka, gahunda ya Girinka itanga inka. Izi nka ahanini ubona ari ya nka imwe nubwo yigezaho ikabyara ikagira iyayo, ejo ubundi kongera ikagira indi. Izi nka za Girinka hari uruhare zigira mu kuba zakongera umusaruro w'amata ashobora kujyanwa mu makaragiro cyangwa mu makusanyirizo? Izi nka ahubwo nizo zagize uruhare runini cyane mu kongera umukamo, kubera ko iyo ugiye mu turere izi nka zatanzwemo uhita ubona ubwabo baguha ubuhamya bw'ukuntu umukamo wiyongereye. Umukamo wariyongereye cyane inka za Girinka zitangiye, kubera ko inka za Girinka ntabwo batanga izi nka z'inyarwanda zisanzwe zitanga umukamo uciriritse, batanga inka zifite umukamo utubutse. Ariko icyo tutakibazwa kuri ibyo byose ni uko burya bivana n'iki, bivana na none uko inka yafashwe. Ko inka aborozi bazifata nibyo bituma zitanga wa mukamo tuvuga ugenda wiyongera. Hari ibihano se bijyana nuko umuntu anyuranyije n'aya mabwiriza? Hari ibihano byaba bihari? Ibihano birahari, kuko iri teka mu gice cy'ubugenzuzi kiriya cya 4 navugaga riteganyamo ibihano byo mu rwego rw'ubugenzuzi, kuko uko amategeko ubu ngubu mu Rwanda akorwa, ntabwo itegeko bahita bashyiramo n'ibihano bindi by'amande n'ibiki cyangwa se uko bigenda bijya muri code penal, ariko nibura bateganijemo ibihano byo mu rwego rw'ubugenzuzi cyangwa se mu rwego nakita rw'ubuyobozi rwa administration. Ni ukuvuga ngo hateganijwemo ko iyo umugenzuzi afite ibimenyetso ashingiraho ko amata ari ahantu hashobora gutuma ahumana cyangwa se akangirika, umugenzuzi afite uburenganzira bwo kwihanangiriza uwo bireba, abishyize mu nyandiko akamubwira ati dore mu bugenzuzi nakoze nasanze ibi n'ibi bitameze neza, bishobora kwangiza amata. Icyo gihe akamwihanangiriza, akamubwira igihe ntarengwa agomba kuba yabikosoyemo. Icya kabiri ni uko ushobora guhagarikwa by'agateganyo. Iyo bigaragaye ko inama wagiriwe kuko ihanangiza ntacyo byatanze, ushobora guhagarikwa by'agateganyo mu ruhererekane rw'amata, cyangwa se ukaba wazaruvanwamo burundu ntiwemererwe gukora cyangombwa bakakikwaka, cyangombwa tukakikwaka iyo twakiguhaye, ugahagarikwa muri urwo ruhererekane. Ibyo ni ibihano biteganywa muri iri teka, ariko apari y'ibi, uretse bino bihano mu rwego rw'uturere, za njyanama z'uturere hari ibihano bagenda bateganya nabo ubwabo, bakavuga bati unyuranije n'iri teka akica ikindi kiniki acibwa amande iyi n'iyi.
ibyo nabyo birahari kandi mu rwego rw'uturere nabo barabikora kugira ngo badufashe gushyira mu bikorwa iri teka rya minisitiri. urasaba iki inzego z'ibanze mu rwego rwo gushyira mu bikorwa iri teka? Murakoze kuri icyo kibazo. Icyo nasaba inzego z'ibanze ni uko inzego z'ibanze zakumva ko iri teka ritabereyeho minisiteri gusa, nk'uko rihari iri teka rivuga ibyo gukusanya amata, kuyatwara, kuyacuruza, ntabwo ibyo bikorwa na minisiteri, birakorwa n'abaturage muri rusange, abanyarwanda. Kandi inzego z'ibanze nizo zibana nabo umunsi ku munsi. Ikirenze kuri ibi ni uko nabo mu nzego mu buryo zubatse harimo abafite inshingano y'ubugenzuzi, cyane cyane ndavuga nk'abaveterineri b'imirenge. Icyo kimwe n'inzego z'umutekano, icyo nabasaba nababwira ni ukudufasha mu gukurikirana, nibo bazi buri munsi abacunda batwara amata mu mirenge yabo, izo za MCC, amakusanyirizo y'amata aherereye, za milk kiosque ziyacuruza ari nabo baziha impushya. Twabasaba ko nabo bajya bakora ubugenzuzi buhoraho, abo basanze batabyujuje bakurikije nabo uko baba barabyizeho mu turere iwabo, bakaba babafatira ibihano. Ntibarindire ko minisiteri irarizi ari twe tuzamanuka ngo tugere. Dushobora kumanuka ariko umunsi niba tugiye tukajya mu karere ka Nyamagabe, none birashoboka ko i Nyagatare biri gupfa. Ni ngombwa ko nabo baduha uwo musade. Ikindi ni uko tugomba kugira nyine imikoranire n'inzego z'umutekano zikadufasha. Hambere baravugaga bati ntaho dushingira mu buryo bw'amategeko ku buryo twahagarika umuntu, ariko uyu munsi iri teka rirahari, kandi iri teka rimaze gusohoka twakoze icyo nakita nk'ubukangurambaga. Uturere twose uko ari 30 tw'igihugu twatugezemo, dutumira inzego z'ibanze, dutumira abashinzwe umutekano, dutumira abari mu ruhererekane rw'amata, tubasha no kubahiriza tuno tudekuriya, bose baradufite. Ni ukuvuga ngo ibyo iri teka risaba barabizi, uruhare rwabo ruragaragara ku buryo bakwiye kudufasha kugira ngo iki nakita mu Kirundi bavuga ngo igisata cy'amata hano mu Rwanda bibe urwego umuntu ajyamo akumva ari cyo yarukuramo. Niba ari umworozi urimo akorora avuga ngo ndi korora, imbaraga ngiye gukoresha norora hari icyo nzakuramo kimfashe kwiteza imbere, kandi iyo umuturage ateye imbere burya n'igihugu cya giteye imbere muri rusange. Rero uwo mworozi abagomba buri gihe kwisunga abaveterineri bakamufasha kureba ubuzima bw'inka ikama. Ikintu nyamukuru gitumye twita ku mata nuko hatejwe imbere ubworozi bw'inka zitanga umukamo mu rwego rwo kuzahura ubukungu bw'aborozi, abahinzi borozi, ndetse no kuzahura ubukungu bw'u Rwanda, twihaza mu mata aboneka kandi tuyohereza no hanze kugira ngo tubone amadovize. Aborozi icyo nabashishikariza nuko bagomba kwita ku nka zitanga umukamo, bakabongera, bakazigaburira neza, bakaziha amazi ahagije, kandi bagakomeza kubungabunga ubuzima bwazo, bakirinda ko zirwara ifumbi, bazikorera isuku. Ikindi nuko bagomba nabo gushishikariza kunywa ayo mata n'abana babo kugira ngo indwara z'imirire zikomoka ku mirire mibi zicike. Kandi nibo ubwabo bagomba kumenya ko amakusanyirizo yabubakiwe, kuko iyo bashizemo abacunda babaha amafaranga ku giciro gito, ubundi amata bakaba bayagirira nabi bakongeramo ibintu, hanyuma bakaba bakora za fraude zinyuranye. Ariko amakusanyirizo yubakiwe aborozi b'inka zikamwa, rero amafaranga nibo yagenewe, ntibagomba guhezwa hasi, bagomba nabo kwizamura. Ikindi bagomba kwibumbira mu makoperative kugira ngo ibikoresho babura bizabagereho neza, kandi n'izindi serivisi tubaha nazo zibagereho neza. Murakoze.